Tugatera tumeze nk'amadubu. Afande we, ibyo byarabaye, icyabaye ni uko utari uhari. Igitondo cyiza kuri mwese bakunzi ba Tuzabitsinda TV ndetse n'Indoto TVN. Turabasuhuje mwese aho muherereye ku migabane itandukanye y'isi. Twizere ko mumeze neza mwese, mudahwema kubana natwe mu tubategurira umunsi ku wundi. Dukomeza gushimira uruhare rwanyu mukomeje kugenda mutugaragariza. Rero sinije nyine, ndi kumwe na mugenzi wanje, nguhaye ikaze. Murakoze cyane. Muzutse muti? Tuzutse neza, twizere ko namwe mumeze neza. Natwe tumeze neza. Twatangira tugezaho abakunzi bacu uko umutekano umeze mu misozi miremire y'Umurenge, nyuma y'uko leta ya Kinshasa na Gitega bakomeje kugenda bagaba ibitero biremereye mu baturage b'inzirakarengane, ariko n'ubundi hari bene wacu bagenda babishinja u Rwanda. Kuri ubu ngubu abo bene wacu bavuga yuko dufashwa n'u Rwanda, u Rwanda arirwo rwa rudufasha, ruri kumwe natwe, u Rwanda ruri kumwe na M23. Ariko ukibaza ingene kandi bavuga ngo nirwo rwa rurasa inka cyangwa se rwa rurasa abaturage bagenza u Rwanda Twirwaneho, mu gihe bashinja u Rwanda gufatikanya na Twirwaneho na M23. Kuri ubu ngubu nagiye mbona ba Kongoro bafata za nka zarashwe na leta ya Kinshasa, ziraswa na za drone zo mu bwoko bwa kamikaze ziturutse za Bicumbi, mu buryo zihaguruka ababyeyi baba bazibona, abana baba bazibona, kuko tuno twa drone dutoya twa kamikaze ntabwo tuba turi kure, tuba turi hafi aho bari, baba badufite, bari hano mu misozi ya za Karingi, ni ukuvuga ko bari kumwe natwo. Rero ukibaza ese uko bano banyakagara cyangwa se bano bashyigikiye leta bavuga ko dukorana n'u Rwanda, u Rwanda rwo rudufasha, ruduha support, u Rwanda ruri i Murenge, ruri i Masisi, none gute bashinja u Rwanda gukoresha za drone kwica inka z'Abanyamurenge, kandi bavuga yuko twebwe Twirwaneho iri kumwe n'Abanyarwanda? Mu by'ukuri ibyo ngibyo nawe wagira ico wabisesenguraho. Kuri ubu ngubu twebwe bashinja ko M23 ifatikanyije n'u Rwanda, sibyo? None se nimba inka zapfuye kandi zaguye mu bice bigenzurwa na Twirwaneho M23, kandi bavuga yuko twebwe turi kumwe n'u Rwanda nk'abara ba Kongolo n'abandi, none kuki kandi bagaruka badushinja yuko bashinja u Rwanda ko rwarashe ziriya nka? Iyi politiki urabona bano bagabo bari gukina b'abanyakagara bakorera mu kwa leta ya Kinshasa yayigana kuki, yayiganisha hehe? Urakoze cyane, bwana munyamakuru. Ngira ngo uko intambara yagiye itangira kuva kera, kuva za 2017 kugeza n'uyu munsi wa none, imyaka 10 iri hafi gushira, aho bashinja n'ubundi leta y'u Rwanda kuba ifasha Twirwaneho ndetse na M23, rimwe na rimwe bakavuga ko ariyo iri kurwana. Ntabwo buri rimwe, hari igihe bavuga ngo leta niyo iri kurwana, leta y'u Rwanda ngo niyo iri kurwana hariya, ahubwo ko M23 na Twirwaneho bitabaho. Ndetse kuri uyu munsi wa none bari kugaruka noneho bavuga ngo leta y'u Rwanda niyo iri kwica bariya abaturage, wenda iri gukora biriya bintu byo kurasa inka zogira gute. Ni ukuvuga ngo bano bene wacu bari hariya ikinyoma kimaze gushira. Barabeshe, babeshe ko leta y'u Rwanda ari kurwana na leta ya Congo, ariko kuri uyu munsi wa none noneho bari kugaruka bavuga ko leta y'u Rwanda niyo noneho iri kwica abaturage. Barananiwe, ibinyoma bimaze kuba abana byinshi, ariko aba bene wacu icyo twababwira ni uko bamaze gutsindwa, ahubwo gutsindwa kwabo babigeze noneho ku matungo y'abaturage. Babonye ko kwica abaturage bidahagije, bageze no kwica ibyabo. Birababaje kubona leta ya Kinshasa ikora biriya bintu, ikica inka, ikica abaturage, imyaka y'abaturage yaratemaguye. Mu by'ukuri icyo bagamije ni ukwicisha abaturage inzara, ariko icyo twababwira ni uko batazabigeraho. Ahubwo aba bene wacu nibahindukire bahamagare buno bwicanyi bwa leta ya Kinshasa, kuko izi nka ziri hariya ntabwo ari leta y'u Rwanda iri kuzica. Mu by'ukuri niba ari leta y'u Rwanda iri kurwana, iri kuzicira iki kandi ari kurwana leta ya Kinshasa? Ahubwo biri gukorwa na leta ya Kinshasa. Mu by'ukuri urakoze cyane ku gisubizo cyiza. Naje nibyo nibajije igihe nabonye bapostinga ku ma X cyangwa se Twitter bavuga yuko u Rwanda rwagwisha ziriya nka, bagiye bashyira ari amashusho, mu gihe bizwi neza yuko ari leta ya Congo. Ni ukuvuga ngo bariya bo kubera ko mu kwaha kwa leta ya Kinshasa, kandi biriya bakora akenshi barabizi impamvu babikora, babyirengagiza kubera yuko hari inyungu babona mu butegetsi bwa Kinshasa, mu butegetsi bwa Tshisekedi. Ntibyumvikana yuko uvuga ngo umuntu uko arakorana n'umuntu, warangiza ukavuga ngo uwo muntu wo gukorana n'uwo nguwo niwe uje kandi kwica ibintu by'uwo muntu baba bakorana. Mu by'ukuri iki ni ikinyoma, ni politike, ni propaganda Tshisekedi akomeje kugenda yereka Abanyamurenge. Azi ubwicanyi yaho akora neza i Murenge. Tshisekedi na mugenzi we Ndayishimiye, iriya ni jenoside yateguwe, yashyirwa mu bikorwa, yateguwe na Tshisekedi na Ndayishimiye. Rero bamaze gutsindwa uko bimeze kuri uyu munsi wa none, ko barashakisha uburyo bagenda begera muri bariya Abanyamurenge bavuga yuko ibyo ariko bikorwa n'u Rwanda. Ntabwo bodushinja gukorana n'u Rwanda, bashinja Twirwaneho na M23 gukorana n'u Rwanda. Ubundi bari bavuga ngo u Rwanda kandi rwo rwishe ari amatungo ya M23 cyangwa se ya Twirwaneho. Mu by'ukuri izi ni propaganda bari abanyakagara bakomeje gukora, ni ibinyoma bya politike bakomeje kugenda bashyirwamo n'abari abagabo, ariko bazatsindwa icoco. Mu by'ukuri mukomeze mucitegure, mu minsi itari myinshi cyane bazavuga ngo ikinyoma kirihuta ariko ntabwo gisiga ukuri. Wenda ikindi kintu nokongeraho, mu by'ukuri iyi leta ya Kinshasa imaze gutsindwa kwayo. Iri kubona noneho nta bundi buryo busigaye yatsinzwemo, kuko ku butaka bo baratsinzwe, ku butaka bo ntabahari, ahubwo aho basigariye ni mu kirere, kandi ikirere kuriya nta ntambara iba ihari. Barica kuriya, ariko mu by'ukuri mu minsi mikeya bano ku butaka bari hano bava hariya, bino bizahagarara. Wenda ikindi kintu twavuga ni uko iyi leta y'u Burundi na leta ya Kinshasa mu by'ukuri jenoside iri kugenda ishyira mu bikorwa. Si ukuvuga ngo iri kuyishyira mu bikorwa, ahubwo iri kuyikora. Ni jenoside yatangiye kera, uyu munsi noneho bari kuyikora mu buryo bweruye, ntaco bakiri guhisha. Ahubwo ico turabamagana cyane, kwamagana bano bene wacu b'Abanyamulenge nabo bakomeje gushigikira zino leta mu gukomeza kwica bene wabo. Mu by'ukuri ico nico twobabwira, tubamagana cyane kugira ngo barekeraho gukomeza kwica inzirakarengane ziri hariya ndetse n'ibyabo. Urakoze cyane. Twese mu by'ukuri ni ukwamagana ubu bwicanyi, iyi jenoside ikorwa na leta ya Kinshasa ndetse na Gitega. Mu by'ukuri ibi ngibi byose byabayeho n'ikindi gihe. U Rwanda igihe Abatutsi bakorerwa jenoside bari bafite bene wabo bagenda bavuga yuko nta kibazo Abatutsi bene wabo bafite, ariko baje kwicwa bose, n'abo Batutsi nabo baza kwicwa, n'Abanyamulenge babikora kuri uyu munsi wa none. Ba Kongoro bazi ukuri neza yuko leta ya Kinshasa ariyo ituma ari amadrone, ariko bakabyegeka ku gice cy'u Rwanda. Bazavugira leta ya Kinshasa, ariko bizagarira nabo bazamara babahindukane, kuko ico batuziza nabo nico bazabaziza. Hanyuma mu by'ukuri mu minsi yashize twabonye uwahoze ari perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Joseph Kabila akorera ikiganiro mu mujyi wa Goma, mu gihe leta ya Kinshasa yamushinjaga gukora muri bice bigenzurwa n'inyeshyamba za M23. Rero bamushinjaga yuko akorera hariya, ariko Kabila mu kwisobanura kwiwe yavuze yuko mu mujyi wa Goma hafite inzu yiwe bwite yubatse mu 1999. Urumva mu by'ukuri avuga yuko afite inzu iwe yubatse, kuhatura ni uburenganzira bwiwe, kuko ni muri Kongo. Ikigira kabiri, ahafite n'inzu yiwe, ahafite itongo ryiwe, kuko afite uburenganzira bwo kuhaba. Ariko leta ya Kinshasa yamushinjaga kuba muri biriya bice, ndetse murabizi ko mu minsi yashize bagiye bamukatira igihano cy'urupfu. Kuba baramukatiye igihano cy'urupfu, ahubwo leta ya Kinshasa iratangaza bonyine bamukatiye igihano cy'urupfu. Rero kuba baramukatiye igihano cy'urupfu, aho agomba kuba hose niwe ugomba kubizitegeka, ntabwo leta ya Kinshasa ari igomba kubamuteka, kuko n'ubundi bo bamukatiye ubwo gupfa. Hari ijambo bakoresha baravuga ngo sudanisation. Sudanisation riva mu ijambo rya Sudani, kuko Sudani nayo igaragaramo umutekano mukeya, ariko yaje gucikamwo mu 2011 niba ntibeshe. Rero kuba yaracitsemo, nawe umutekano nturagaruka 100%, ariko ugereranije na Kongo kuri ubu ngubu urasa nkaho uhari. Rero nawe urabona igihugu cyacu cya Kongo cyamaze iminsi kija mu mutekano mukeya. Kuri uyu munsi wa none, dukurikije iri jambo uwahoze ari perezida Kabila yagaragaje yuko amateka ya Kongo aho bigeze kuri uyu munsi wa none karerekera ku mateka ya Sudani, bishatse kuvuga ko Kongo nayo ishobora gucikamo hatagize izindi ngamba zifashwe. Urabona gucikamo kwa Kongo hari icyizere bizatanga cy'amahoro. Urakoze cyane mu by'ukuri bwana abanyamakuru. Wenda ikintu naheraho duvuga kuri biriya bya Kabila kuba ari i Goma, ni ibintu bisanzwe, kuko ni umukongomani nk'abandi bakongomani, hariya ahari ahafitiye uburenganzira bwuzuye 100% kuba yahaba, kuko ni iwiwe, ni buri mukongomani wese. Erega ibi ngibi nibyo leta ya Kinshasa n'ubundi duhora tuyishinja, kuba itemera abantu kuba kwishira tukizana mu gihugu. Niyo mpamvu natwe Abanyamulenge wenda n'andi moko igenda n'ubundi yica ubwoko bw'Abatutsi hariya muri Kongo, ibuhora kuba ibashinja kuba idushinja kugera mu bindi bice, cyangwa se idushinja ko hariya hatari iwacu, wenda turi Abanyarwanda mu mvugo zayo. Mu by'ukuri ntabwo turi Abanyarwanda, ahubwo turi Abakongomani. Ibi ngibi rero leta ya Kinshasa igenderaho wenda ivuga ko Kabila ari hariya i Goma, biriya ni propaganda yabo n'ubundi yo gushaka kwirukana abantu mu gihugu. Kabila ni umukongomani, afite uburenganzira bwo kuhaba 100%. Wenda tugarutse ku magambo yatangaje wenda yo kuvuga ko wenda Kongo ishobora gucikamo, abisanisha na Sudani. Mu by'ukuri gucikamo kwa Kongo na zino nyeshyamba wenda bibaye ngombwa ko bacamo igihugu, ahantu bari icya mbere hari amahoro. Mu by'ukuri ari amahoro ari muri biriya bice bigenzurwa na zino nyeshyamba ni byiza, nicyo twifuza, nicyo Abakongomani bifuza. Amahoro yoboneka zino nyeshyamba n'ubundi zikomeje gutya zigacamo igihugu, amahoro yoboneka. Ariko ikindi kintu wenda ngiye ntekereza ku giti cyanjye uko mbibona, mu by'ukuri gucikamo kwa Kongo ntabwo aricyo gisubizo 100%, kuko Abakongomani bari hariya si bo bose bafite ibibazo. Kongo yose ifite ibibazo, ntabwo ari hariya gusa bafite ikibazo. Mu by'ukuri ahubwo ikintu mbona, bakomeje bagafata igihugu cyose, byotanga amahoro arambye igihe cyose, atazovamo ibindi bibazo by'intambara ku bakongomani bose muri rusange. Ariko biramutse inacitsemo, mu by'ukuri mbona ko hari aho amahoro, kandi amahoro arambye, kandi hagatera imbere cyane bikomeye. Mu by'ukuri icyo wari ushatse kuvuga ndagutegereye, wari ushatse kuvuga yuko. Gucikamo kwa Kongo bitazana amahoro 100%, kuko nimba baciyemo Nord Kivu na Sud Kivu bikaba igihugu, wenda biriya bice bigenzurwa na ziriya nyeshyamba, kubera ko n'ubundi hari amahoro, hukomeza hakaba amahoro. Ariko mu bindi bice bya Kongo n'ubundi bikirimo leta, nta mahoro n'ubundi yabibamo. Amahoro. Ariko wenda ico nabona kicitsemo n'ubundi biriya bice bigenzurwa na leta, nka kuno Sudani hariho Sudani y'epfo na Sudani ya ruguru ngire ngo. Ni ukuvuga ngo gicitsemo naho handi abundi abacamo igihugu ni abazungu. N'ibyo bindi bice n'ubundi bikigenzurwa na leta nabyo babishakira abayobozi beza, bagakuraho abayobozi. Ubundi Kongo yishwe no kubura abayobozi no kubura abategetsi bita ku baturage ndetse no ku byabo. Rero ico gihe kigeze numva nanje catanga amahoro ugereranyije n'uko bimeze kuri uyu munsi wa none. Ubwo na Kongo ni igihugu kinini kitagomba kugira perezida umwe, nk'abaperezida b'abanyekongo batita ku bibazo by'abaturage. Mu by'ukuri biragoye cyane kuvuga ngo igihugu kingana kuriya kibone amahoro 100%, kuko nticabona igisirikare kigikwira cose, ntibishoboka. Hanyuma rero ni amakuru twari twabateguriye yo kubasesengura ku bibazo bikomeje kugenda biba mu karere. Ikiganiro cy'uyu munsi mu gitondo twagikoze gusa kugira ngo tube twasesengura, tuganire aho igihugu kiri kugana. Namwe mwatanga ibitekerezo byanyu muri commentaire uko mubibona n'uko muzumva. Rero mwakoze kuba natwe, mwari kumwe n'abanyamakuru bagenda babategurira amakuru cyangwa se n'ibiganiro by'akarere bijanye no gusesengura 5 kuri 5.